Ibaze kwiruka ku numa kandi nayo ishaka kubaho, ikagenda mu bitariko kubwo kwizera. Turambirwe, twari turimbutse iyo Yesu atahagoboka. Ibaze ahantu uherereye iyo atahaba, ntabwo twari kuzabona ibitambo ngo dukurwe ibyaha. Yesu we, warakoze kuturengera. Ibaze kwiruka ku numa kandi nayo ishaka kubaho, ikagenda mu bitariko kubwo kwizera. Turambirwe, wumva umeze ute iyo wibutse iby'icyo gitambo cyatanzwe rimwe kigakuraho ibindi byose? Wumva umeze ute iyo wibutse iby'icyo gitambo cyatanzwe rimwe kigakuraho ibindi byose? Wumva umeze ute iyo wibutse iby'icyo gitambo cyatanzwe rimwe kigakuraho ibindi byose? Wumva umeze ute iyo wibutse iby'icyo gitambo cyatanzwe rimwe kigakuraho ibindi byose? Nawe tekereza kubona Imana ku musaraba, bayituka bakayikubita, abo yaremye yababajwe nta cyaha yakoze, yaziraga wowe nanjye ngo tubabarirwe, tubabarirwe. Wa mwenda wakingirizaga ahera watabutsemo, icyo cyari ikimenyetso cy'uko ibitambo birangiye. Nawe tekereza kubona Imana ku musaraba, bayituka bakayikubita, aba yaremye yababajwe nta cyaha yakoze, yaziraga wowe nanjye ngo tubabarirwe, tubabarirwe. Wa mwenda wakingirizaga ahera watabutsemo, icyo cyari ikimenyetso cy'uko ibitambo birangiye. Kandi igitambo umutambyi yaragiye gutamba kirambukika bitari bisanzwe bibaho. Yesu, warakoze, ineza yawe tuzayiririmba iteka ryose, nawe uri nawe muri iyi si. Kandi igitambo umutambyi yaragiye gutamba kirambukika bitari bisanzwe bibaho. Yesu, warakoze, ineza yawe tuzayiririmba iteka ryose, nawe undi nawe muri iyi si. Kandi igitambo umutambyi yaragiye gutamba kirambukika bitari bisanzwe bibaho. Yesu, warakoze, ineza yawe tuzayiririmba iteka ryose, nawe uri nkawe muri iyi si. Kandi igitambo umutambyi yaragiye gutamba kirambukika bitari bisanzwe bibaho. Yesu, warakoze, ineza yawe tuzayiririmba iteka ryose, nawe uri nkawe muri iyi si. Yesu, warakoze, ineza yawe tuzayiririmba iteka ryose, nawe uri nkawe muri iyi si. Iteka ryose, nawe uri nkawe muri iyi si, nawe uri nkawe muri iyi si.